iyo dini yajyagamo yasengagamo yaba yarungutse iki niba mu myaka 20 nta n'umuntu umwe yafashe mu ijambo ry'Imana muri abarutwa n'uwapfuye kuko ntacyo yamaze mu buzima ikindi cyo azi yakoze nuko yatanze bimwe mu 10 Johannes Adam Weishaupt uyu nguyu yari umujezuwiti mu idini yari n'umwigisha professor wigishaga muri the University of Ingolstadt mu Budage akaba rero yigishaga ibyo bita canonical law ubona kwigisha ibitabo cyemeye muri bibiri n'uvuye ko yari umuntu uri imbere ariko uwo muntu niwe waje kugurisha ubugingo bwe noneho ayoya itsinda ry'abandi bantu babiri ahura Satani cyangwa icyo bise the invisible force n'imbaraga zitagaragara bahuriye nazo muri ubwo buvumo buvumo kwari ukurwanya icyo bita religious influence on society mu Kinyarwanda imbaraga cyangwa ubushobozi iyo bukamana rifite kuri rubanda icyo bita superstition mbese kirazira kuvuga ngo iki kirazira ntabwo bibaho nk'ubu ngubu ngira ngo aho tugeze umuntu araryamana n'imbwa abandi bakaryamana n'abana babyaye kuko iriya kirazira yavuye je ubu ndabivuga ashize namanga kuko ndarakaye nababaye yavanyeho imandwa no guterekera bya Kinyarwanda ibisimbuzi byayo barahanura ngo ikimenyetso cya dimanche dimanche giye kurwana ngo na sabato ibintu bimeze nk'ibyabana ni ukuvuga ngo ibitekereje burari yo mpamvu abagore basaze bagenda bambaye ubusa ni imyuka ibari ni umwuka ugenda ukururana amategeko ntibayaza ntabwo amategeko abangikanywa n'ubuntu hari bamwe mu badive bafite agatsinda kavuga kwihana ibyaha nk'uko abibarirwa byose ukabyibuka ukajya mu gusengwa ko kumedita kuko abigisha amategeko bibiliya barayicuritse dore ukuntu bayigisha kandi uwo mwuka w'ubuhanuzi icyitondero utandukanye n'umwuka wera mu myigishirize yawe birefara kuri ibyo bitabo by'ubuhanuzi igitabo cy'intambara ikomeye intambara cy'uwifuzwa ibihe byose abakurambere n'abahanuzi ngo iki byaduka by'iminsi y'imperuka uwiteka afite ukuntu ashake ubwoko bwo bumera niyo mpamvu yadushyize muri iyi si kandi ashaka kuyiducunguramo azatujyana muri amazu meza yaduteguriye nitugerayo tuzahora turiri nzaba kumwe na Eliya Zawa kumwe na Abraham Tuzahora turimba Ushimwe mwami Bakundwa bene data reka tubasuhuze mugira amahoro y'Imana uyu mwanya turashimira kuko Imana twemere kongera kuboneka imbere yayo kuri Iron TV ishakiro ry'ubutumwa bwiza ubwami bw'Imana nkuko bisanzwe murabizi ko iki ni ikiganiro dufite cyo gushaka guhishura ubwiru bwa Satani ngo tumenye ibihe duhagazemo turebe iki gihe turimo turebe ko tudasohoweho n'imperuka y'ibihe akaba ariyo mpamvu turi kwiga ubuhanuzi cyane tukiga ijambo ry'Imana tukabihuza n'ubuzima turimo haba mu iterambere ry'isi muri tekinoloji ndetse no mu miryango no mu mirere y'abana n'ibindi aho turi kugenda tureba ese ibintu biri kuba mu bantu hirya no hino ku isi nta hantu twaba turi guhuza n'ibyahanuwe bikaba biri kudusohora tutabizi twebwe niyo mpamvu turi kwiga izi nyigisho cyane z'ubuhanuzi kuko mu bintu bikomeye abantu bakwiye kwiga cyane mu buhanuzi nikubwiye mpamvu rero mubona duhora imbere yanyu na Pastor Musisi turimo gusesengura ibi bintu ngo turebe kugira ngo tubashe kwitwara neza ngira ngo murabizi turi kwiga ingingo zigeze ku 10 izo ngingo akaba ari ingingo zateguwe na Illuminati kugira ngo ibyo bintu byose babisohoze ku kiremwa muntu hano mu isi ariko intego yabo no kugira ngo umuntu aba umwanzi w'Imana arushaho kwandura arushaho kuba mubi imbere y'Imana umwuka w'Imana ahunga abantu hanyuma igihe Imana ateguye abantu benshi bazarimburanwa na Satani twebwe icyo twifuza niyo mpamvu turi gufasha abantu twigisha mu buryo bwo kugira ngo abantu bahishurirwe ngira ngo pasi Musisi murimo muramureba reka tumuhe abanze abasuhuze hanyuma dukomeze ingisho zacu murakoze nabashoje mwese abakurikiye Iron TV baherereye hirya no hino ku migabane y'isi ndetse no mu karere kacu kandi ku biyaga bigari no mu gihugu cyacu Rwanda kandi bafite amahirwe yo kumva ururimi rw'Ikinyarwanda bakaba ndetse n'abavuga indimi zigishamikiyeho nk'ikirundi igihangaza igishubi ikinyamurenge ikigogwe ikinyabwisha igifumbira n'izindi ndimi zose abanyarwanda bumva kandi bagasobanukirwa ndabashimiye rero cyane Imana ibahe umugisha reka dusenge Imana ndagushimiye kuri uyu munsi mwiza uri Imana igira neza kandi Imana ikora ibikomeye turindire kubabazi zawe n'urukundo rwawe
kandi dushoboze kano kanya tugezemo naya magambo tugiye gusangira na magambo akomeye na magambo yo gushura igahunda y'umwanzi ndakwinginze kugira ngo rero uhishure kandi ubwenge bw'abantu bazakurikira ikiganiro kugira ngo bamenye ahisigana abo muri bo abatoragirije ubwami kandi bakiriye umwuka wawe bashobore kumenya no guhishurirwa ubwiru bukubiye mu bwami bwa Satani bityo bawitaze kandi bagire uruhare mu kurwanya icyo cyago kugira ngo ubugingo bwa benshi burukuke ijambo ryawe riravuga ngo umuntu uyobora umunyabyaha kuva mu nzira yayobiyemo abakijije ubugingo urupfu nuko rero tugire neza uduhe umugisha kugira ngo tusohoze neza kandi turinde muri iki gihe kibi kugira ngo tukore umurimo wawe nk'uko wabishatse kandi tuwusohoze natwe ubwacu dushobore kurokoka ibyago biri imbere yacu tubyambarije mu izina ryawe Yesu Kristo umwami wacu amen ya hanyuma pase turakomeje rero ku ngingo zacu mu buryo noneho busesenguye bucukumbuye kugira ngo turebe ibintu turimo niba byatuma Imana itwemera kuko hari ubuzima benshi turimo kubamo tukagira ngo mbega ni ubuzima butagize icyo buvuze imbere y'Imana ariko ugasanga ibyo bintu turimo akenshi turiyanduza tutabizi kuko namaze kubona ko Satani yaduciye impande zose kugira ngo arebe ko yatwanduza ya mukomeze rero mudufashe hanyuma dusobanukirwe twavuze ku ngingo ya mbere ariko nibukije abo twari kumwe nababwiye umugambi wa Satani uhereye mu cya 75 icyo gihe tariki ya mbere ukwezi kwa gatanu habayeho umuhuro umuhuro wahuje abagabo batatu bari bayobowe n'uwitwaga Adamu Johannes Adamu Weishaupt uyu nguyu yari umujezuwiti mu idini yari n'umwigisha profesa wigishaga muri the University of Ingolstadt mu Budage akaba rero yigishaga ibyo bita canonic law ubu no kwigisha ibitabo byemewe muri bibiri n'uvuye ko yari umuntu uri imbere ariko uwo muntu niwe waje kugurisha ubugingo bwe noneho ayoboye itsinda ry'abandi bantu babiri ahura na Satani cyangwa icyo bise the invisible force n'imbaraga zitagaragara bahuriye nazo muri ubwo buvumo buvumo twavuze bwari buherereye ahitwa Ingolstadt mu ntara ya Bavaria mu gihugu cy'Ubudage muri uwo mwaka tariki ya mbere z'ukwa gatanu niyo mpamvu uriya mwaka wizihizwa ku isi yose nk'umunsi w'umurimo ibanga rimo ni umunsi w'umurimo ariko uwihe murimo ntabwo ari uwawe kuko uwawe ntacyo babwiye ni umurimo nyakuri w'umwanzi wo kugeza Satani kwicara ku ntebe yes kumbi nini itamaye icyo nacyo ahubwo ni irindi hishurirwa wa mugani umurimo wacu umurimo wawe buriya baba bawitayeho oye umurimo wanjye se ari cyo uvuze n'uwawe burya ntacyo uvuze ubundi umurimo ni uw'umutware wabo wo kugira ngo ashyireho gahunda ayirangize niyo mpamvu itorero rigomba gukanguka rikaba itorero bikava muri ibi bintu by'abantu ko baba barimo cyakora ababikora abandi nk'uko Pawulo yabivuze abwira Abafilipi hari ababikora kubw'ukwirema ibice no kwishakira indamu abo ngabo rwose ariko ibyiza ni uko izina rya Yesu uri buri ryamamazwa kandi mu izina rya Yesu nimwo amahanga tuzacira urubanza kuko batamwizeye hamwe rero n'ibi ngibi byo nshaka agiye kukubwira ni uko icyo gihe habaye ikintu gikomeye hatangijwe gahunda nshya yo guhindura ibintu nibwo gahunda yo kwinjira mu cyo bita New World Order yatangiye hanyuma rero mu myaka 200 yakurikiyeho ibyigisho cyo narabivuze habanje kwigishwa ibintu bibiri by'ingenzi bitatu by'ingenzi icya mbere ni ukuvuga ko imiterere ya politiki y'icyo gihe ntacyo yagombaga guhinduka ishingiye ku ngoma za cyami hakajyaho iri shyano ryatuzanira ryo bita ngo republicanism republike umuntu aravunduka avundutse ngo ashaka kuba umwami ukabaza ibyangombwa ufite ni ibi ngo ufite amashuri kuko nibyo bamwe bavuga icyo kintu icyo bavuga uwihana ni na hano ariko batugize muri Afurika wabaga zikwandika no kuvuga igifaransa tutitaye ku burere karemano niyo bahinduraga umwami nabwo ubu kandi niko bimeze ibyo rero byajemo undi muco mubi icya kabiri kwari ukurwanya icyo bita religious influence on society mu kinyarwanda imbaraga cyangwa ubushobozi iyo bukamana rifite kuri rubanda bagombaga kugikuraho baryinjiramo nibwo batangije filozofi cyangwa theory ya it's a theory which states that ivuga ngo ibintu byose bijyanye na n'ibyo umuntu agomba gusobanukirwa no kwiga ariho agomba kubigenzuza ubwenge bwe niyo bokamana agomba kurishyira ku murongo akurikije ubwenge bwe
ariyo twese twebwe gataratu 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 kuko niko kuzura ku bwenge bw'umuntu. So iyo umuntu atangiye kuba ariwe wibwira yuko mu bwenge bwe ashobora kwibonera inzira akayicira ubwo niho kuremuka kuba gutangiriye. Aha ubwo rero icya gatatu gikomeye cyane bakoze ni uguca kirazira tufa kurwanya icyo cyose cyo bita to mystify icyo bita superstition. Mbese kirazira kuvuga ngo iki kirazira ntabwo bibaho nk'ubu ngubu ngira ngo aho tugeze umuntu araryamana n'imbwa abandi bakaryamana n'abana babyaye kuko iriya kirazira yavuyeho uvuga ikintu cyose cy'ukora kikugireho ingaruka ntacyo ntabwo ari ikibazo. Ubu niho tugeze rero aba bantu bakurikira ibintu bajya bareba aho byatangiriye kirazira ikurwaho kandi kirazira bivuze ngo n'amategeko y'Imana agomba kuvaho ijambo rivuga ngo ntukibe ntukice ntugasambane aho ngaho baravuga ngo busambana none se ntasambanye n'umugore w'umugabo rujikoma bivuze iki nta cyaha kirimo urumva neza ese umubiri wanjye ukoze uko nkushaka n'itegeko ry'umuntu cyo kwari bakubahiza amategeko yabo bashyiraho kuko bibiri iravuga ngo amategeko yanjye abe ari uzajya mwumva ka turebe hari amagambo tujya tureba kuko bibiri itwigisha ibintu byinshi iyo turebye igitabo cyitiriwe abalewi igice cyaho cya 18 haravuga ngo uwiteka abwira Mose ati bwira abisirayeli uti ni uwiteka imana yanyu ntimugakore nk'ibyo abo mu gihugu cya egiputa bajya bakora abo mwahoze mutuyemo kandi ntimuzakore ibyo abo mu gihugu cy'i Kanani bajya bakora aho mbajyana kandi ntimuzakurikiza amategeko yabo. Icyitondere ahubwo amateka yanjye aba ariyo mujya mwumvira amategeko yanjye aba ariyo mujya mwitondera abe ari byo mugenderamo ndi Uwiteka Imana yanjye. Ni ukujya mujye mwitondera amategeko yanjye n'amateka yanjye ibyo uzabikora azabeshwaho nabyo n'Uwiteka. Haleluya. So amategeko y'Uwiteka ubu yavuye utarakuriza amategeko yandi niyo twumvira amategeko baduhaye mukora ibi mukora ibi mukora uzakora ibyo ntugire amahoro ariko uvuga ibyo Uwiteka ubungubu bakamusuzugura kuko aya ni amategeko y'Abanyakanani twe dukurikiza abari muri iyi si abatizera Imana Imana yihananyije Abisirayeli yuko badakwiriye gukurikiza amategeko n'amabwiriza n'imihango n'imigenzo yarangaga Abanyegiputa ahubwo bwo bwoko bwahoze butuye bukiri ubucakara. Imana yongera ibabwira ati kandi ntimuzakurikiza amategeko n'amabwiriza n'imihango n'imigenzo y'Abanyakanani aho mbajyana aho bava naho bajya ntibagomba kubikurikiza. Hari naho yababwiye kandi ngo ntimuzakurikize imihango n'imigenzo yo hakurya rya rwa ruzi bwababwiraga i Babiloni iwabo mu Bakarudaya aho sekuruza Aburahamu yaturutse kwa Tera. Uwiteka afite ukuntu ashaka ubwoko bwo bumera niyo mpamvu yadushyize muri iyi si kandi ashaka kubiducunguramo turi ubwoko bwihariye. Aha rero nibyo ahangaha nicyo bishatse nicyo ahangaha yababwiraga aha rero icyo nshaka kuvuga turakurikiza amategeko yandi aya mategeko n'amabwiriza biriya bya kirazira babyinjiyemo. Kirazira ni ukuvuga ngo ni superstition naba uvuze ngo kubeshya kwiba kurahira ibinyoma kubahiriza amategeko kutarahira mu izina ibyo ni superstition ko imana siri hehe imana ntigaragara kuvuga ngo ntuzarahira ibinyoma mu izina ry'Uwiteka basabuse iyo mana ni iyihe kuko barashaka niyo mpamvu bibaza cyane ku bintu scientifique ibintu bigaragara scientifique ni ukuvuga ikintu ubwenge cyangwa ubumenyi bwaronswe cyangwa bwamenywe binyuze mu cyo bita research and experimentation ubushakashatsi hamwe no kugerageza ikintu niba utarakigerageje ubone yuko ari cyo mu bushakashatsi icyo ntabwo kigomba kwemera kandi nta muntu wabona imana muri ubwo buryo iyo ntabwo ariyo zira kumenya imana. So rero imana irihishura iyo twe dukoresha dukorera imana yitwa teo theo the god imana yihishuriye abantu kuko itakwishura ntabwo wayimenya. Rero ubwo rero umuntu ahinduye akavuga ngo we agomba gushaka imana mu bwenge bwe ibintu babipfuye. Ariko bazi hari ijambo rikunda kugaruka cyane nagiye numva abantu benshi bavuga cyane
barimo kuvuga kuno kiriziya nyine kigera mu Rwanda ngira ngo kiriziya nyine n'ijyaje muri kumoka kuri Ecclesia muri mu Kigiriki abantu batoranijwe bakwe mu mahanga mu miryango mu ndimi none bakavuga ngo kiriziya yakuye kirazira cyane bakerekana ko nyine bibiliya nyine hari ibintu yaziriye tuye twitaga ibizira nicyo barimo barerekana ako na kabazo ka mbere nagira ngo mudufashe umusobanuro aka kabiri na ayo mategeko wari muri adusomera aho niho nanone ba bene data bandi bo mu idini ry'abadive bagaruka kavuga ati ko amategeko murimo murayemera ejo mukongera mukakana mukoye mukagaruka mukayongera mukasoma bite byanyu kandi mubako muri mu gihe cy'ubuntu hanyuma muradufasha kugira ngo aba bantu basobanukirwe neza ya ibyo ubushize nabivuzeho kamanze ntangira nakira kibazo cyawe cy'ambere koko abanyarwanda bari bameze nk'abanyegiputa cyangwa abanyakanani mu mihango yabo kuyizirura rero cyangwa kugira ngo abantu bayireke ntabwo cyari icyaha kuko bagombaga kugendera mucyo wa Kristo abanyarwanda niyo mpamvu rero bavuze ngo kiriziya yakwikirazira kuko hari ibyo bazirizaga bagenderagamo ariko bibi cyangwa bitari bifite icyo bivuze ariko nk'uko tubibonye ntabwo imana yakuyeho kirazira yashyizeho kirazira none ngo abantu barekere muri vide cyangwa ngo ibahe indi migenzo n'imihango ya gipagani ahubwo yabahaye amategeko yayo n'imihango n'imigenzo n'amateka yuko ariyo bagenderamo nubwo yakuyeho ikintu ishyiraho ikindi kiriziya nayo yakuyeho ikintu ishyiraho icyayo ntabwo yakuyeho ikintu ishyiraho icy'imana ubu ndabivuga ashize n'amanga kuko ndarakaye nababaye yakuyeho yavanyeho imandwa no guterekera bya kinyarwanda ibisimbuzi byayo kuko ni umuco w'abaroma ugomba gukwira isi yose uriya niwe muco wabo ugomba gukwira isi yose aho utageze ni uko wasanze satana ahakomeye kandi bahuje nk'abahindu ababuda ntabwo yumvaga nta mana nta mpamvu bagirana none pase aho ngavuze umuco w'abaroma ejo bundi hariho numvise kandi nawe numvise ujye umuvugaho uyu ngo ufite ikiganiro cyitwa ubwiru kirimbuzi ya icyambere yabanje guhakana ko bibiliya ari ijambo ry'imana avuga ko ibi byose byuzuyemo hano ngo ari abaroma babifashe barabyandika ariko ngo babikopeye mu banyafurika ngo baje gufata umuco w'abanyafurika bagenda bawurundanya barangije baragenda barawandika bagaruka kuwuducuruzamo ubwo rero ngo ibi ntabwo ari ijambo ry'imana yesu uvugwa hano si yesu n'ibindi byinshi noneho uvuze gutyo ngo umuco w'abaroma n'uyu yaravuze ngo bibiliya n'iby'abaroma aho bahita bumva ko bya bintu koko atari ukuri ngiye byo uvuga iby'abaroma ndavuga iby'abaroma nk'uko biri bariya bavuga ibyabo bariya babwira ikirimbuzi bafite umushinga wo gutesha bibiliya agaciro kandi iyo ni politike ikomoka mu cyo twita ginosticism imikorere ya kera ya gihanga yakomokaga mu bafilozofe bagira iki yo gupfobya ibyanditswe kugira ngo bye kugira agaciro gakiza umuntu niyo mpamvu rero bashobora kubyita iby'abaroma ariko twebwe tuvuga abaroma tuvuga ibyabo nyabyo umuco wabo uko wari uri iyobokamana ko barifashe bakarihuza n'imico yabo bagakoramo ikintu gishya cyo twita igishushanyo gisengwa twebwe nicyo tuvuga kuko mwaka wa 1980 habayeho gahunda yihariye iyo gahunda yihariye ni iyihe umwami w'abami Theodosius wa w'umuromani niwe washyizeho itegeko rivuga yuko uhereye muri uwo mwaka wa 1980 yuko nta kindi gikwiriye gusengerwamo no kumenyerwamo imana usibye itorero ry'i Roma kiriziya gatolika y'i Roma iyo niyo porogaramu yabayeho kugeza mu cya 1517 ubwo rero bariya bavuga kuriya kuzana confusion bakavuga yuko bo baba bashaka kukwereka ko ibingibi bariya barabikopiye babivana mu byacu mu yandi magambo isoko y'ibi ni iyacu ibyo rero ni competition batuzanira byo guhangana byo kuryana abirabura baryane n'abazungu abazungu baryane n'abandi bantu kuko satani we ubikora ni useka avuga ati bariya bantu abirabura n'abazungu bararyana mu miryango yo muri amerika biriya ntabwo bizarangira birajya bitangwa ni black lives matter abazungu bakajya hariya abirabura bakajya hariya buriya se bazabishobora kubigera ntabwo bashobora kuzabigeraho eventually ni ukugira ngo baryane bicane mbese umuntu ajya areba undi urumva hari umuntu wavuze kandi ibyo avuga nibyo ngo abantu bishyize bazaba nk'amavampire uhure n'umuntu mukubita inkota mu nzira kuko ni he nicyo kibagenda bakuza
abantu banje bapfa ubwoko bapfa uko basa bapfa inkomoko n'ubapfa n'imyizire kuko ubwo abantu bari bagiye kurwana iriya ntambara ibera mu rese wazuba bwo hagati izakomeza ihuza n'ibihugu bikomeye imigabane ibiri ku isi irwane ya mahemba abiri ari ku nyamaswa bavuye mu gitaka agiye kuzarwana ishami rimwe cyangwa ihembe rimwe rishingiye iburasirazuba zigiye kujya ku ruhande rw'abayisilamu iry'iburasirazuba iry'iburengerazuba rijye ku ruhande rw'abayahudi ni kuri ko intambara y'iburasirazuba igiye gutangira uriya muzigiti w'abayisilamu hari hariya akaba ari uwa gatatu ukomeye mu butagatifu witwa muzigiti al-aqsa bagiye kuzawusenya abayuda na buriya abayuda hariya uriya munsi ejo iyi ntambara iriho ubu ngubu niho yakomotse bibukaga intambara ubwo ingabo zabo ziyobowe n'umujenerali w'umurabi witwaga jenerali rabbi Shlomo Goren zafashe Yerusalemu zifata Yerusalemu yose zirayigarurira hari muri 48 muri uwo mwaka 48 nibwo Isirayeli yabayeho izo ngabo zirahigarurira izo ngabo rero gahunda yo kurwana y'urwo rugamba yari yo bonyine na jenerali Rabbi Shlomo Goren umusirikare wari ku rugamba n'abasirikare yitwaga Lieutenant jenerali Mordekai Gur niwe warwanye iyo ntambara niwe wari uyoboye igisirikare gifata umujyi wa Yerusalemu abisirayeli bageze ku rusengero urusengero rwa Salomo barapfukama bararira bashimira Imana ya basekuruza ibyo rero nabyo ni iyindi history noneho rero ejo bundi uwo mwaka buri gihe bagomba kwizihiza icyo gihe muri bo bari bawijihije bagiye kuhareba kuri urwo rusengero rwasenyutse hasigaye ibikuta byarwo hari igikuta cyitwa igikuta cy'amaganya noneho rero aho ngaho niho bagiye barahajya kugira ngo bajye kuhibuka kandi iyo bahagiye bagomba guca kuri uwo muzikiti uwo muzikiti rero bawubona nk'ikizira babona nk'ikizira kiri mu gihugu cyabo bifuza yuko kivaho ntabwo bazasinzira icyo kizira kivuyeho akaba ariho iyi ntambara muri iyi minsi mbona ikaze cyane yaturutse niho yaturutse abayisilamu bo ku isi ubwo kuwa gatanu mu cyumweru gishize bose ku isi bavuye mu mizikiti basohoka bigaragambye iriya ni intambara mu zindi ariko y'umwihariko igamije gukuraho maraya usengwa uyu maraya wicaye ku ntebe ku nyamaswa ariyo madini ariyo agiye gukurwaho azasimburwa n'igishushanyo gisengwa igishushanyo cy'umuri cyahozeho kuko buriya ni inzika buriya kuza kwa Martin Luther buriya twamurwaye inzika Illuminati ariko pasi ibi tujya tubiganiraho n'abantu abakristo bameze nk'abantu babaswe nyine n'iryo dini hari ukuntu tujya tubiganiraho ugasanga bafite ikibazo aricyo wenda nakubaza kuvuga ngo ese kumwe muvuga ngo amadini agiye gukurwaho nakurwaho tuzasengera hehe murumva ibyo bintu bishoboka ko ayo madini yavaho noze imana yakuraho kandi ariho dusengera iki kintu kivugaho iki ko usanga bo bavuga yuko amadini ari yabafasha gusenga bakaba noze avuyeho twasenga gute byagenda gute ni ukuvuga ngo bariya bararandatwa twebwe ntacyo kibazo cy'amadini amadini ntabwo afasha umuntu guhagarara ngo yeme ubundi bibiliya itwereka ko tugomba guhagarikwa na kirisito Pawulo ubwo yavugaga yamaraga gusengera abantu yamaraga kubahindura abigishwa yabaragizaga imana n'ijambo ryayo akagenda agasiga abaragije imana ikaba ari ikorera muri bo none ubu ngubu siko bimeze umuntu aramwakira ari umwana akaba igikoresho cyawe niwo umuyobora niwo umubwira caha kandi afite bibiliya ahubwo n'ibya bibiliya ugasanga hari bimutesheje kandi ntamenye ngo warabimutesheje bariya ntabwo ari abakirisito bariya ni abayoboke b'amadini ntabwo ugenda ubundi umukirisito niwahawe umwuka w'imana ubundi umukirisito aba yarahawe umwuka w'iki niyo kigaragaza yuko yabyawe n'imana ikamubyara mu ijambo ryayo ikamuha umwuka wayo ni ukuvuga ngo mu yandi magambo umukirisito uwo ari we wese akwiriye gufata ijambo ry'imana bibiliya akisomera ku giti cye ku buryo aramutse atabonye undi muntu umufasha bibiliya yamufasha kandi akaba umukirisito mwiza cyane none se wambwira ute kuki
mwese mugwa none mu buko ariko pasteli wagasigara hagaze no kubira wafite iki ni kivejuru nawe no umuntu nkamwe ariko kwereye ko arakazi wenda ronka mu ibyari nta sinzira agomba gutegura uko muri bubeko ariko muvuga butumwa w'ubwami we yifuza yuko uroko ku mushinyu zaza ukagushyiriza Kristo we na Kristo mukabumwe nawe ukazagenda ukabwira undi Kristo nawe wamenye uzabwira abarokore b'iki gihe tugenda hari ubwiriza abantu butumwa bwiza kuri mu Kristo azakubwira si biki azabwira muri pasitori aha aho rero naho hari ikindi kibazo ukuntu abakristo umukiza ashobora kumara imyaka 3, 4, 10, 20 yicaye imbere ya pasiteri bamuririmbira bamwigisha iyo myaka akamubwira ngo ugende ubwize undi mukristo ahiza akubwira ngo gisindi pasiteri nta nicyo ufite cyo gutanga ese pasa nk'uyu muntu iryo dini yajyagamo yasengeragamo yaba yarungutse iki niba mu myaka 20 nta n'umuntu n'umwe yafashe mu ijambo ry'Imana buriya barutwa n'uwapfuye kuko ntacyo yamaze mu buzima ikindi cyo azi yakoze nuko yatanze bimwe mu 10 agakora agakubura n'insengero agatanga amafaranga yo kubaka agakora ibyo ngibyo bene uwo muntu niba nyumva cyangwa n'uzambone azaririra ubugingo bwe kuko ntacyo yigeze amenya niba udashoboye guhamya Kristo mukubaho kwawe ntabwo uruwe ariko ashobora kuvuga ati ndamuhamya mu mirimo mu cyacumi amaturo ndamuhamya mu gufasha abakene n'impfubyi ndimo ndamuhamya ibyo ni ugukurikiza amabwiriza n'imihango kuko ni cyacumi no gufasha impfubyi nabyo ubwabyo ntabwo bivuze ubukristo ubuse abasilamu ntibabikora n'abagatolika ntibabikora n'abandi nkabo si imihango se si ibyo babwirwa abayisilamu barigisha ngo umwezi wa ramadhani n'ubusi n'ubamo neza iminsi yose ukayizihiza usiba ntugire umunsi wica niba unawisha ukazawishyura byaha byawe byose uzabibabarirwa urumva ni ya indorogesiya y'abakatolika ni agakiza gaturuka ku mihango k'ibyo wakoze ibyo wasohoje hanyuma nta n'idini yigisha gutinya umuriro nk'ubuyisilamu kwaraguye ngo ku munsi wa kiyama bazafata bagukubite bakujugunya mu rubanze mu mutwe umva barabyigisha yes. Eh ariko kubyigisha umuntu muri kamere ye mu ntegeze nke mu bujiji bwe ntacyo byamumarika ubundi ikintu kidufasha iryo shyano bavuga ni Kristo wenyine ahantu rwose abantu bakwiye kumva aho hantu hagize ikibazo gihe kuko impamvu n'iki kibazo pase kubona ubyaye umwana mu myaka 2 akaba arimo ko akiri kibonda arimo kurya ivumbi aratakamba kamba hasi ibyo umubonye mu myaka ikoza bimona mu myaka 10 akibikora mu myaka kwe kwabona n'umundi aracyari wa wundi iki kintu kirababaza bikomeye cyane none nkavuga ni gute umuntu avuga ngo arizeye yakiri Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwe ahura buri cyumweru ajya mu materaniro ngaho mu mibyizi arayajyamo baramwigisha buri munsi bakamuririmbira buri munsi ariko ugasanga wa muntu nta nuko ashobora kujya imbere y'abantu babiri ngo ababwire ibyo yizeye nagize ikibazo ese ikibazo cyaba ari abantu bamwigisha babandi bitwa abayobozi be cyangwa ikibazo cyaba ari budasoma ijambo ry'Imana iki kintu sindacyumva neza ntabwo ari ikibazo cye ntabwo ari ikibazo cy'abigisha be ni ikibazo cyo cy'umurimo wa satani muri rusange kuko ikintu cya mbere abantu bavuga ubutumwa bwiza ariko ndavuga ubwa Yesu Kristo naba baratumwe nawe kandi iyo batumwe nawe bamera nkawe icyo bashaka mu muntu icyo ashaka mu bantu nabura icyo babashakamo bashaka yuko abantu bakizwa bagakira umushinyi uzaza naho ibingibi byose bisize ni ukuntu umurimo w'umwanzi abantu barahaguruka batumwe n'umwanzi nibyo bashaka ntibabizi bagatangira kujya umuntu akubwira ati ishyaka ryo gukora umurimo w'Imana ryagira ati rirandye ariko mbere umutima we hatagaragara arashaka kubaka proje yo kumubeshaho icyo gihe ibyo azatanga byose ni ibituma ba bantu bamurutetingira ari agatsiko ari we bareba ubu ngubu abantu bari harimo abita abacuma babonye ba dadi babaye basi hari n'uwo ushabona ku kuri hano mu Rwanda turabafite rero nabonye kuri TV abwira abantu ati nta wundi muntu wababyaje ubutumwa bwiza kuki mutinyuka mukavuga mu izina na Yesu ntiyabikoze ntigeze avuga se mu izina
urumva avuze Yesu amutanzeho urugero kandi inyungu zashaka nizijyanye na wuke arabikora ariko kuko niko ameze arasohoza ubutumwa nawe yahawe ariko ubutumwa bwacu ni ukuvuga ngo jyewe Paulo ntabwo yize ashinga ngo abe pastor dini ariko murimo wakoze n'igitangaza kuri isi yose kuko yari kumwe na Kristo ndetse n'izindi ntumwa ko Paulo niwe tureba cyane ko niwe wanditse we na Petero na Yohana cyane cyane ariko abandi nabo barakoze sasa ntibaje batubwira amateka yuko ubutoga Thomas yaguye mu Buhinde nabo yabwiza ku butumwa bwa Yesu Kristo ariko ibi byanditswe kugira ngo bibe bihagije kugira ngo dukizwe ibyo bakoze so no kuvuga ngo abakristo bafate bibiliya basome mbere yuko bajya kugaburirwa nabo bayobozi babo dore ko Yesu yavuze dusenge Imana yohereje abasaruzi uko ibisarurwa ari byinshi abasaruzi baze basarure ibisarurwa birahari ariko abasaruzi no babuze bavuge ubutumwa bwiza bw'ubwami kugira ngo ibisarurwa biboneke noneho nimara kuboneka bishobore kujya hehe bishobore guhunikwa umwami wacu yishimwe nibyo ashaka gukora nawe kubwira umukirisi watangira asoma bibiliya ariko si ubwira hari n'ubwira ngo ni umukirisi asangire gusoma bibiliya atarigeze abawe baramubeshye baturi umukirisito ubukirisito waba utangiye ryari ngo ndi umwana barambatije nkurira muri uwo munyenga uwo se ni umukirisito ahubwo umukirisito dukeneye kubona ijambo ry'imbaturamugabo ribwira abantu bakumvika imitima yabo yuko bakagira ubwoba bwo mu mutima bwaho bagana kuko ari mu irimbukiro abimeze batyo rero buriya bwoba bagira mu mutima ni ukuri ariko kumwuka wera ko kwihana hari abantu baba bavuga ngo ubutumwa ngo muvuga ngo ni ubutumwa bw'iterabwoba ngo ntabwo ari uko Yesu avuga ngo ubutumwa nkaba ngabura babwira iki abo Yesu ntibamuzi nta nibyo yasomye ba ahubwo rero babwiwe n'abandi nkabo bene wabo Yesu yavuze amagambo y'urukundo n'imbabazi ariko byerekeye icyaha yaberekaga kuri kwabyo yuko ari uwo kurimbuka ku byerekeye imperuka yarayibonaga akababwira uburyo mu isi hazaba amagi ndetse avuga n'ibyo twese tutari twavuga kuko yavuze yuko inyenyeri zava mu ijuru zikagwa ku isi avuga abantu bazapfa noneho mu byahishuye Yohana ni amagi gusa nurwa iyo bisomye ibyo bita ibimenyetso ibyo twita impanda ndwi n'inzabya ndwi z'umujinya w'imana zatwika abantu bakarimbuka n'inyamaswa ariko butware buri hubu bukarimburwa ndetse bukazafatwa mpiribukajwa mu nyanja yakomuriro n'amazuku n'umuhanuzi w'ibinyoma ari umwuka uri mu batumvira imana bose abo ngabo ni ukuvuga ngo uwo mwuka uzajugunywa ariko ntuzagenda wonyine n'abandi bose bawukurikiye bazagenda muri iyo nyanja yakomuriro ubwo ntabwo ari ubutumwa bw'iterabwoba nanjye mbonye wampereza akantu keza ko kumpumuriza si ndi umuntu use nk'abandi nambaye umubiri nanjye nk'abo uzababwire ntabwo ntandukanye nabo ibyo bakunda by'ibyaha bakora bakoreshwa na satani bakishima nanjye yabinkoresha nkishima ko ndi uwo muntu ariko hari icyo namenye nanjye mbabwire nifashijwemo n'umwuka wera w'imana ya pasi murakoze cyane hari akandi kabazo wari usigaje gusubiza nubwo wavuze ko wakavuzeho hanyuma tugakomeza inyigisho zacu kuri bya bindi by'amategeko twavuze aho ngaho ubwanditse umudive aramutse avuze ati ko mwanga amategeko muvuga ngo ya Yesu yari yasohoje mwarangiza mukonye mukayatuzanira mukayadusomera ubwo twamenya muhagaze hehe niyo mpamvu navuga ngo aka kantu ugasobanura abantu kuko mwarimo kudusobanura aya mategeko twayobotse y'isi ari gukuraho bya za kirazira ya biratandukanye cyane yibire ureba igizwe n'amasezerano abiri y'ingenzi nubwo tuyisoma ngo ndasobanura isezerano rya kera kandi isezerano rya kera asoma ryo ni ryo ribyari rishya ni ukuvuga ngo mukuri byari muhano mukubyari rishya amategeko arimuka akaba kamere yacu ni ukuvuga aya mategeko nk'uko Yeremiya umuhanuzi yabihanuye aya mategeko yanditse aha ngaha arimuka akaba muri twe nicyo bivuze isezerano rishya aho yavuze ngo nzayandika mu mitima yawe nuvuga ngo ni ubuhanuzi bwasohoye muri Kristo Yesu ko Kristo aje hari icyo yaduhaye kamere y'Imana ako kantu kazonze ni ukuvuga ngo iri jambo Yeremiya yahanuye nza amategeko nzayandika mu mitima yabo ni uburyo kugaragaza ko ya mategeko ari kamere nshya twahawe kamere y'Imana ntabwo buriya hari abashaka kuvuga ngo ni amategeko icumi yaharatuye ku mabuye ko buriya amategeko icumi ntahagije kuduha kugira ngo tugire kamere y'Imana oya buriya mu isezerano rishya twita icyaha
uko tukibona uko bibiliya twerekana ngo amategeko atwigisha icyaha ariko Yesu yaje kutugaragariza icyaha nyakuri cyari cyo mu bugari bwacyo Yesu yaravuze ati mwumvise abakera ugashaka kuvuga isezerano rya kera ko bavuze ngo ntugasambane ariko genda babwira uzariba umugore akamwifuza azamaze gusambana nawe ibira ijambo turyumve niba udasambane ariko abonye umugore murariyo mpamvu abagore basaze bagenda bambaye ubusa ni imyuka ibarimo ni umwuka ugenda ukururana anzaho nabo bakakuzaho umugore nakureba nkagenda nkukurije mutima wanjye nkakwifuza amaze kunyi yategeko naryishe byarangiye kandi mwavuze ko ngo ntuzice ariko iyo wanze mwene so iyo wanze umuntu mutima wawe wa mwishye no kuvuga ngo ubwo singombwa kuyasohoza kuriya nguvuge ngo sinzica mu mutima gusabira hangije ko waryi buriya byarangiye aba bari abantu ngendaga kubinginga ngo bahungushyane ariko banze kumva nuvuga ngo nugushaka Yesu Kristo akaba muri wowe akaguha kamere y'Imana niyo mpamvu Yesu yasohoje amategeko abiri mu rukundo no kwizera ariko paze bo baravuga ati ni gute uvuga ngo wizeye Yesu warangiza no kukiza amategeko y'ikama bakavuga ati ngijuru nisi muri Matayo cya 5 murongo wa 17 kugeza ku murongo 20 ngo ijuru nisi ngo ni Yesu wabyivuje ngijuru nisi naho ryavaho ngarika amategeko yanjye ngo nazavaho n'inyuguti nimwe ibyo bintu bakabihagararaho akavuga ati ni gute uvuga ngo wizeye Yesu ukaba udakurikiza amategeko none so nyine ubwo wakizwe kandi udakurikije amategeko nuko bavuga ntabwo amategeko bayazi bashegera ibyo batazi amategeko yabaga afite amategeko buriya iyo dukurikije gahunda y'amategeko gahunda y'amategeko ubwayo igira n'ibihano byayo iyo wibye baguca ukuboko iyo wishe baraguhora isabato iyo wishe bagutera amabuye iyo sabajya bagutera amabuye nabwo ugapfa noneho rero amategeko ntibayaza ntabwo amategeko abangikanywe n'ubuntu niba uri mu mategeko uri mu mategeko niba uri mu buntu uba uri mu buntu kandi ngo ngiye kubisobanura ubuntu ntabwo butwigisha kwica kwiba gusambana ahubwo ubuntu ibiriya mpamvu butwigisha kureka kutubaha Imana kubera iki mu buhe buryo se nuko buduha kamere yayo so kamere y'Imana rero twebe twagize amahirwe dufite ibitabo byombi isezerano rya kera turaryiga reka twigisha ibintu biri by'ingenzi one itwigisha amategeko icya kabiri itwigisha uburyo abayigendeyemo batsinzwe bakatubera kabarori bibiri katubera tuzambere nkabo aba rero bashaka kuguma nkabo kandi bakongera kubona abakirisu ntibishoboka ko ntabwo wavanga isezerano ry'amategeko ukirata amategeko kuko burya satani yakubwiye ngo amategeko urayuzuza aba yamaze kurangiza yes kuko uburyo baguye ikinya ntabwo ubuze ibyo urimo ariko umuntu ufite umwuka w'Imana arimenye kuko ndakubwiye ndi kureba umugore ukamwifuza umaze gukora icyaha wasambanye byarangiye kureba umuntu ukamwanga kandi kwanga biro automatic biraza gutazi umuntu ukamwanga nta nicyo gutwaye wamaze kumwica byarangiye nugirira umuntu ishyari ishyari ubwabyo n'ubwicanyi nugirira igomwe umuntu kandi ibyo ngibyo ni kamere muntu buriya ntibazakwe kamere muntu igomba kubikora nase umuntu uzavuga ngo ibyo simbikora ibyo bimeze nk'umufarisayo wagiye gusenga akavuga ati mbana njyewe ndagushima nibyo agombaga kuvuga birabura ntanga kimwe mu icumi senga gatatu ku munsi ndagushima yuko wangize neza akebutse agira atya abona umukoresha w'ikoro hari hariya senga ati ndetse hariho n'ikindi nkushimira ku buryo bw'umwihariko ntiwangize nka ririya shara ry'umukoresha w'ikoro ariko uriya mukoresha w'ikoro we iwe yikubise hasi aravuga ati n'umwijwi ushaka kuhareba ibyaha byanjye ni byiza mana njye nta kindi gusaba ni imbabazi zawe iyi ni ibyo ni ikibane tubwira ko Imana inatuzi uko turi ngo tugomba kumera ahubwo twebwe duhora twezwa kwezwa niyo tugomba gushyira imbere iyo twabyawe n'Imana kubwo ijambo ryayo tugomba guhora twezwa amategeko rero amadini menshi nabo badive barimo hari bamwe mu badive bafite agatsinda kavuga kwihana ibyaha ngo kabibarirwa byose ukabyibuka ngo ukajya mu gusenga ko kumedita nk'ibinyi tugiye kureba noneho ugatekereza ugatumbira usenga noneho ngo akazaza umuntu wambaye ibyera yaza akaba ari guha silence yuko ibyaha byari byose wabivuze byose ngo nicyo wibagiye ukakibuka nacyo ukakivuga utacyatuye na kimwe ntabwo kizavaho ubwo rero baho ngaho utekereza buri kimwe noneho ngo urangije rero ukaba ubaye uwera ugasohoka ubwo se birashoboka
ugisoba kukiva ugera hari uracubura niyo mpamvu twigisha gora twezwa kwezwa ariko ko kwezwa si uguhora mu byaha ahubwo ni intambara yo gukura nibwo tugiye tuzagera ku gihagararo cya Kristo nicyo tuba tugomba gupigarira tugere ku gihagararo cya Kristo ko mu gihe tukireba tukifuza ko mu gihe turacyafite ikibazo ibyo ni bya kabiri bituma tujya rumasengesho y'iminsi 40 nkabo ngabo nyambona bajyamo kugira ngo turwane niyo kamere yego tushobore kuyitsinda kandi tuzayitsinda ku bw'umwuka w'Imana urimo amina umwuka w'Imana uturimo ahora rwanda ashaka yuko tumushyira imbere ngo arwane n'umwanzi wacu ariwe kamere twambaye ariko kamere yacu turayibundikira kuko kamere yacu nituyobora ahubwo tugashaka Imana iduha bya bindi kamere yacu irarikira yes amazu modoka gukomera sanga umuntu inzu n'abankingiye kayireba mu izina rya Yesu nangira nzayubaka ariko siriya urashaka wiki nirashobora kwa napfuye ubusayiri buyirimo simuzi nyawe se y'umwana we ariko uvuga uti mwijura honje nzahasa hari amazu kandi ayo mazu niyo nzabamo aha ngaha mwisi nubwo mu cyari kinyoni nta kibazo kiba gihari naho ku byerekeye ibyo by'amategeko twavugaga amategeko n'ubuntu ni ibintu bibiri bitandukanye kandi nasobanuye neza yuko amategeko atanga cyangwa afite ibintu bibiri by'ingenzi icya mbere kuyakurikiza ni isezerano ryihariye ugomba gukurikiza uko akoze kandi amategeko akaguhana uko wayishe uko ayo ni amategeko ubuntu rero bwa Yesu Kristo bwo baratubyara tukaba abana tukarerwa tugahabwa ibyo kurya by'umwuka tugakura kugira ngo tugere ku kigero cya Kristo kigero cya Kristo tukigezwaho kubw'umwuka w'Imana ku byo kurya by'umwuka duhabwa tugakura ibyo kurya by'umwuka rero ntabwo wapfa kuba kubigeraho nuko wamuhabwa wabyawe ukabyarwa n'ijambo ry'Imana no kugenda ukura uko ugenda ukura ugira ibintu bibiri kubaho urakura kandi ukezwa ukezwa twezwa n'ibintu bibiri kwizera ukuri n'umwuka wera w'Imana kandi umwuka wera w'Imana tuhabwa na Kristo ko twamwizeye ntabwo tuhabwa n'amategeko cyangwa n'ubukristo bushabikiye ku mategeko kuko abigisha amategeko bibiliya barayicuritse dore ukuntu bayigishwa n'umwuka w'ubuhanuzi ndavuga bari abo mukidivantiste kabaro ubu ngubu nibanda gatugaho turika ntacyo nyivuga kuko urayivugaho urayivuga iki ntacyo waheraho narivuze ibindi byose ariko aba ngaba bo nibo ikintu cyose cyasobanuwe n'umwuka w'ubuhanuzi kandi uwo mwuka w'ubuhanuzi icyitonderwa utandukanye n'umwuka wera umwuka wera wa Kristo wo waje mu kinyejana cya mbere Kristo akiva ku isi wakirwa n'intumwa ukomeza kuba mu itorero na bugingo n'ubu umwuka w'ubuhanuzi wamanukiye umugore witwaga Elena White cyamagana 844 uwo mwuka rero uza wigisha ukundi ibyo winjira muri bibiliya noneho urahita fusira interpretation mu buryo bwa niyo mpamvu bakurikiye uriya mwuka nta kibazo cyo bafite bakurikiye undi mwuka utandukanye n'umwuka wa Kristo ako wa mugandi pase aho nanjye misimangira ikibazo kuki wa mugandi uvuga ngo ibitabo by'umwuka w'ubuhanuzi ko ntari numva bavuga ibitabo by'umwuka wera ntabwo bashobora kuvuga ari umwuka wera badahuye ntabwo bahuriye nawo bavuga akantu gatoya umwuka wera nayo mpamvu iyo mu myigishirize yabo birefara kuri ibyo bitabo by'ubuhanuzi igitabo cy'intambara ikomeye igitambara cy'uwifuzwa ibihe byose igitabo cy'abakuru n'abahanuzi igitambaro cy'abakurambere n'abahanuzi ngo iki byaduka by'iminsi y'imperuka ibyo bintu byose babizana urabibaza ibyo bitabo muri bibiliya bibamo ntabwo bibamo ariko biba bivuga biri n'ubuhanuzi babwita politiki uko bashaka niyo mpamvu tugeze mu buhanuzi tutumvikana neza kuko babuhanuye nabi cyane nabwiganye nabo kuva muri 2007 ngenda niga ndeba uko babwigisha 2008 noneho umwuka anyemishurira ubuhanuzi uko buri rwose nyabwo kuko neza iyo babajije ukabaza uti iki kintu n'iki n'iki kandi bo ntibashaka kugira independence ngo avuge ati dore ko ngiye umwuka mbishuriye oya ibyo ntibabishaka arakubata umuhanuzi n'umwe nuko kabisa niwe wabayeho kandi hakabaho ikintu gikomeye birengagije ntabwo dufite mu mateka ya gihanuzi umugore wigishije itorero ry'Imana ngo yandike n'igitabo kimwitirirwe ngo acyandike ubwe Imana imubwira ngo dore uko Uwiteka avuga ivugana nawe ntabwo kibaho akuziko uko ibyo bintu
muyandi matoro ya giprotestanti nta nta mugore urimo wanditse igitabo ngo vuye ngo cyo tugenderaho muri bibilia nta gitabo uraka igitabo kitirwe state igitabo kitirwe rusi na amateka gusa bavuga na debora na amateka a debora we numuhanuzi n'umuhanuzi n'umuhanuzi kazi yarahanuraga aba numucamanza ariko guhanura ahangaha mu buryo yerekwa kwari kuyobora abisirayeli kubyimana kubyimana yakoze ntawo tubona bavuga ngo nuko uwiteka abwira debora ugende ubwira ubwoko bwanjye isirayeli ntabwo ibyo bibaho ibitabo byanditse bityo abuza bitwose nabagabo none nk'uyu rusi na esteri ariya ni amateka ntabwo imana ntabwo ari igitabo tuvuga ngo ni igitabo cy'ubuhanuzi ntabwo imana yamanutse ngo ivuge umwandike ni ikizira ntabwo ushobora guhagarara ku mugore ngo uvuge ngo bwira ubwoko bwanjye isirayeli cyangwa ubwoko bwanjye ntabwo imana ibyo biba bijyanye nabyo kuko imana yaraje igera mu ngobyi isanga adamu na eva bacumuye bihishe irabaza ibaza umugabo ngo uri ntabwo yabajije ngo muri mu yavuze umugabo bwibwira umugabo ngo uri kandi umugore bari kumwe nawe umugabo yaramwe uri he kuko niwe yavuganye nawe n'igifitanye nawe isezerano niwe ugomba kuyobora umugore noneho bihinduke kandi umugore aba ari umuyoboye umugore amuyoboye yamushyize yamukoresheje ikizira niyo mpamvu bibiliya none twigisha ngo abagore bajye bigana ituze ngo baganduke rwose kuko nanga yuko umugore yigisha umugabo cyangwa amategeke none bariya bantu baragiye bajya mu bintu none barokeyemo ntabwo numva bavuga abasenga ngo bikira mariya ngo atuyobore buriya nabyo ni ikibazo kigihari ibyo bindi bya bikira mariya ni amahano katubyihurire ariko ahangaha ndabanza kuvuga abene bacu b'amategeko bo bahindukiriye ukuri babintwari ariko ikibazo bahinduka nkatwe twese kubera iki se wa mwuka iyo bawiyambuye badafite umushya barongera bakaba nk'abandi bose bakamera nka samusoni buriya samusoni yabaye nk'abandi bose imbaraga zari zimuvuyemo n'abariya n'ab'imbaraga zabo ni umwuka w'amategeko kandi si umwuka w'amategeko wanditse amategeko y'imana ni umwuka w'ubuyobe uwo mwuka witwa umwuka w'ubuhanuzi wabajeho we ufata bibiliya ukayigisha kandi ukayisobanura mu buryo bwayo burya satani nawe yigisha bibiliya niyo mpamvu bibiliya buriya satani yabwiye yesu ngo haranditswe haranditswe ngo si yaramwe ngo simbuka uve hejuru kuko handitswe ngo azakohereza abamarayika be abakuramize we gukubita ikirenge cyawe ku ibuye ndetse n'ibyari byanditswe se yesu yarabihakanye se satani rero nawe ashobora kujya muri bibiliya akayikiniramo mu bandi bakaba bagakurikira ibyo niyo mpamvu tugomba kureba ngo ese uyu mwuka ni uwa kirisito uvuga bibiliya ibibiliya ni uko ugomba kumera noneho tugasaba umwuka w'imana kugira ngo ugere ate kugira ngo tuya adufashe urumva nta nubwo bemera ibi bintu nyine nk'uko wabivuze ngo independansi ntabwo bemera kuvuga ngo ndumva umwuka ari komishurira mu ijambo ry'imana gutya na gutya ntabwo bemera ko wafata ijambo ry'imana ngo urisobanure mu bundi busobanuro wumva uhabwa n'umwuka bavuga ngo uko ubisomye ni uko nyine nta kintu wemeye kurenzaho ariko nkavuga nti aha niho hari ikibazo gikomeye gute bumva ko imana dushobora gukora natwe kandi twamaze kubona yuko imana yavuze ngo nzandika amategeko yanjye mu mitima yabo kandi ngo ntibazigishanya ngo umwegishe mugenzi we ngo menye uwiteka ngo kuko bose bazamenya uhereye ku woroheje ukageza ku ukomeye uhereye ku muto ukageza ku mukuru bivuga ngo imana iri muri twebwe ishobora kuduha gusobanura ijambo gutya mu bundi buryo kandi bikumvikana ariko niba byemera ko wabisobanura mu bundi buryo uko nyine ubisomye ngo ni uko bigumuko ni ukuvuga ngo bamaze kwinjira mu kujishwa bavuga ko bo ubwabo ntibariho ikiriho kiri muri bo nicyo bakura muri biriya bitabo byanditswe ibitabo 40 byanditswe n'amayerekwa agera ku 200 ndetse n'inzandiko zose bita atikoze ni ukuvuga ngo inzandiko zigera ku 500 mu myaka 70 uriya mugore yamaze hano yamaze imyaka myinshi cyane akora umurimo agira amayerekwa akora ibintu byinshi ateguriza ikintu gikomeye cyane cyo kuzaba inyonjo mu bukirisito ubungubu barakora cyane ubungubu bw'ibintu nibo bahanura barahanura ngo ikimenyetso cya dimanche
dimanche giye kurwana ngo ngo na sabato ibintu bimeze nk'ibyabana nuko uvuga ngo ibitekereje ubumva ahubwo babaye kuko ni ntambara barwana kandi barwana ntambara batazasobora kubera batazashobora guhagararamo kuko uburyo mbabona bo uburyo bavuga bavuga yuko ngo dimanche zashirwaho ubundi dusanzwe tariyo dusengaho abantu bose siyo basengaho usibye abadivantise gusa hari kindi kizongera gushyirwaho kurenza uko yashyizweho none se sicyo kibazo dufite nabyo nari babwiye ariko bo gusubiza bakubwira ngo bo bariya ngo barayubye bo ni botorero ryasigaye ryitorera amategeko y'Imana kandi ngo rifite kwizera kwa Yesu Kristo nyine nuri ya murongo bifashisha w'iki cya 12 murongo wa 17 ikiyoka kirahindukira mu kirwanyo mu rubyaro rwe basigaye bitunda amategeko y'Imana kandi bafite guhamya nko kwa Yesu noneho urumva iyo bageze kuri nyamaswa abo babakira nyamaswa ngo ari ubupapa bakavuga ko icyumweru ari ikimenyetso cyashyizweho n'ubupapa ci ari cyo cyumweru nyine ngo gisengwaho ngariko ngo ni kimenyezo cyo papa bakongera kavuga yuko kiragishushanya cy'inyamaswa ngari uprotestani mu gishushanya cy'inyamaswa cyashizweho n'ubupapa n'ubuntu none uko ibyo bintu kamose ibi bintu abantu wa mugana bani batisomeye bira ntibazacanga ikiro ariko buriya buhoro buhoro tuyatuganira ko ngoko abimana yaronse ntabwo mvuga ngo twafata abadivantiste bagahinduka bakize ntabwo ashobora nuko numva rukore numva gaturika numva ndi bose ntabwo bishoboka abantu bari n'imbata z'amadini ahubwo no muri bo Kristo arimo abazatora yewe no mu bitiriye Pentecote nkatwe harimo ab'Imana izarukora kuko bumvise ubutumwa bwiza ntabwo abantu bose ndetse nk'ubwo abantu benshi benshi mu gipentecote buzuzwemo n'ibitangaza ubaza umuntu cyamutwaye hariya ngo bari barandoze baransengera undi ngo nari narabuze umugabo baransengera nari narabuze akazi baransengera nabonye birema bihaguruka ndagenda noneho ibitangaza ntabwo bareba ibitangaza by'umwuka wera n'iby'umwuka w'igikoni wabukoni w'ubukonikoni noneho ibyo bikaba bitwara bakaba abanyedini ahangaha niho hari Imana kuko mbonye ibyo bintu kandi iyo Mana ntimujyemo ahubwo igahora mu wundi areba hariya iyo ni imikorwe niyo mikorere ya kigirwa umugirwa ubundi yicaye hariya abantu bakamureba imandwa zikamuza niyo mikorere n'imikorere yahinduye umugirwa yicara hariya none yamara kwicara imandwa zikamuza akabwira abantu ibyo imandwa zivuze wowe mwana wanjye meze bitya wowe meze bitya mukagenda mwishimye mukajya gutura amaturo ntabwo byahindutse byagiye bihinduka buhoro buhoro abantu rero benshi abadive nabo abantu barabahungiraho bavuga bati turapfuye twishe amategeko y'Imana dimanche numwuka numunsi wa satani numunsi w'Imana zuba iyo tusa iyo turaturamirijeho tuba turamye izuba bakirukangira yamara kuhagera atubwo nubwo senga kwa gatandatu kwa imini ku isabato yemewe y'Imana bikamuha ikiruhuko ariko kikinyoma mu mutima agahumurizwa ariko byishinyoma n'umunyenga ariko kamereye itarigeze hinduka asigara zarimbuka n'ubundi kuko bidavuye nimukomeza mukayobura na kamere yanyu y'ibya nta kibuza muzapfa nigupfa nihame rero bikaba ari ishyano nshuti dukwiriye kureba mu buryo ibi bintu abacu bahindukirira Kristo bagahabwa umwuka mushya w'Imana umwuka mushya atari roho mutagatifu bavuga atari uyu mwuka wera w'abarangi twuzuye cyangwa se uyu nguyu w'urya mugore wa wundi wera na white umuntu umwuka w'ubuhanuzi uyu mwuka yose ikaba tuva mu izina rya Yesu tukakira umwuka wa Kristo agatura mitima yacu ya pase weda katugeraho dusa nkaho dusubika ariko mu byukuri abantu bakwiriye kwiga ijambo ry'Imana ijambo ry'Imana bakava mu makomanteri bakava mu bindi bitabo by'abandi bantu kuko nk'uko mutubwiye igitabo cyitwa Bibiliya kirihagije gufasha umuntu kandi akajya mu ijuru ahubwo ikibazo twashatse kujya kukikura mu bandi kandi natwe tugifite ikindi nuko Imana ikwiye guhagurutsa koko abakozi banyabo bazi icyo bakora bakavuga ubutumwa bwiza hanyuma wenda kugira ngo tube dusubike ahangaha mwadufasha gusenga Imana ibaha umugisha nakoze Imana ishobora byose mu ijuru turagushimye kwa hakanya kubyo dukoze n'ibyo tuvuze natwe turi abana b'abantu dukeneye imbabazi zawe n'imbaraga zawe kandi wigisha n'uwiga n'uwigishwa twese dukuriye kunguka kw'amagambo ari ayawe utubabarire tweze tuboneze
amagambo dusangiye na bene data abakore ku mutima bingere zose bamadini yose bazakuri ikiganiro bazagikurikira haba ubu cyangwa mu minsi zaza mwami wanjye bazafatweho kandi uwo murimo uzakorerwa muri bo uzabubazanira agakiza tubyambarije mu izina ryawe Kristo Yesu mwami wacu amina abumvise ibi bintu kuri comment wenda bazandika ariko uwampamagara byaruta cyangwa akanyandikira kuri WhatsApp kuri 0788 50 56 76 iyo nomero yanjye ni nayo iri kuri WhatsApp abari hanze bongeraho kamenyetso ko guteranya no kuvuga abari muri diaspora bagashyiraho 250 bagashyiraho 78 50 56 76 76 Imana yo mujibaho umugisha murakoze amen ya shuti mwari mukurikiye ubutumwa bwiza Imana ibahumisha cyane kandi Imana ikomeze kubaka buri wese binyuze mu ijambo ryayo mahoro Imana akomeze kubana na buri wese amen azaba fiti ngororano yo guhema buri wese guhana n'imirimo yakuri hano ku isi nawe shuti yanjye